ndashyikirwa za Nyaruguru kimwe n'ahandi mu Rwanda mu karere ka Nyaruguru tariki ya 8 Werurwe 2021 ni umunsi twizizaho umunsi mpuzamahanga w'abagore. Uyu munsi abagore mu karere ka Nyaruguru barawizihiza bishimira byinshi bagezeho kandi bari no mu ngamba zo kurwanya icyorezo cya COVID-19 mu nsanganyamatsiko igira iti Munyarwandakazi bakuruhembe mu isi yugarijwe na COVID-19. Uyu munsi abagore bo mu karere ka Nyaruguru barishimira intambwe ikomeye bagezeho mu kwiteza imbere binyuze mu buhinzi. Aha bafatanyije n'abagabo bahuza ubutaka ku bihingwa byatoranyijwe mu karere ka Nyaruguru barihaza ndetse basagurira n'amasoko. Ubu ngubu nari umuturage utazi guhinga ku murongo ariko ubu ngubu nsigaye nzi guhinga bya kijyambere. Nshaka kwitangira mituweli n'umuryango wanjye. Ubu ngubu nabashije kuguramo inka, mfite inka imaze kubyara ubugira kabiri, ni inka ishimishije cyane. Mu gihe ibigori byeze mbasha kubona ya mafu yo kuhira nkayiha kuri uwo musaruro nyine nanjye navanye mu bigori nkesha koperative bishyizeho mu Rwanda. Binyuze mu makoperative yiganjemo abagore, abagore bo mu karere ka Nyaruguru bayobotse ubworozi maze ku bufatanye n'akarere ka Nyaruguru borozwa inkoko n'ingurube. Uyu munsi bibafashije kwiteza imbere, agatera amagi adufasha gukumira imirire mibi no kurwanya igwingira ry'abana bacu. Ubu nta kibazo dufite kubw'iyo nkunga duhabwa, idufasha gutera imbere tukazamuka tukabasha kugaburira mw'abana indyo yuzuye, ibitera imbaraga, ibirinda indwara ndetse n'ibyubaka umubiri. Mu ishoramari abagore bakoze byinshi binjira mu bucuruzi maze ku bufatanye na BDF bafashwa mu mishinga yabo ibateza imbere. Ibi kandi byanageranye no kwiteza imbere binyuze mu bukorikori ndetse banizigamira binyuze muri ejo heza ngo bateganyirize ejo hazaza habo heza. Hano ko ntidukora nk'ubu urabona ibintu byose tuba twabisanze hano birakabikaza bifite akamaro kanini umuko mbayeho byatumye nyine wenda hambere ntaraza gukora akazi mpemberwa. Nari nsanzwe n'ubundi ntabasha kubona amafaranga njyana mu kimina ariko ubu iyo nakoze mbasha kuzigama amafaranga neza uko mbishaka. Imibereho myiza abagore bo mu karere ka Nyaruguru bafashe iya mbere mu guhangana n'imirire mibi mu muryango nyarwanda, aho bashyizeho ibikoni byo mu mudugudu mu kunoza imirire no guhanahana ubumenyi ngo imirire mu ngo zabo ibe myiza. Ku nkunga y'akarere abagore bafashwe binyuze mu mishinga ya VUP, bamwe bahabwa akazi k'amaboko ngo biteze imbere, abandi bakora imishinga ibateza imbere bahabwa inguzanyo. Mu miyoborere myiza abagore bo mu karere ka Nyaruguru bagize uruhare mu kuyimakaza, bamwe baba bunzi abandi bajya mu nzego zifata ibyemezo, bafatanya n'abandi mu kubaka imiyoborere myiza ibereye indashyirwa za Nyaruguru. Ibi ni bimwe mu by'abagore mu karere ka Nyaruguru bishimira ko bagezeho mu gihe tuzaba twizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore wa tariki ya 8 Werurwe 2021. Nubwo isi ihanganye n'icyorezo cya COVID-19, abagore bo mu karere ka Nyaruguru bagize uruhare rukomeye mu kubahiriza ingamba z'icyorezo kidakomeza gukwirakwira. Munyarwandakazi bakuruhembe mu guhashya iki cyorezo nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka ibivuga. Ndashyikirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.